Igare ni indirimbo umuhanzi Mico The Best yasohoye mu minsi ishize, gusa abantu benshi bakomeje kuvuga ko iyi ndirimbo yiganjemo amagambo y'ubusambanyi kuko yasanishije igare n'ubugabo bwe. Tugiye kugaruka kuri buri jambo yaririmbye muri iyi ndirimbo, dusesengure neza tubashe kumenya igare yaririmbye. Mbahaye ikaze, iyi ni OGTV Show. Atangira agira ati: "Papa wanjye yampaye igare ngo njye ndiryaho umunyenga, niba nawe uzi kunyonga ndaguhaho maze nawe utware, ngahuriraho maze ndebe, nunanirwa ndaguheka, njye sinimana umunyenga upfa kuba uzi gutwara." Akongeraho ngo cungana na feri ahamanuka sinakira akaruru kawe. Ucyumva aya magambo uhita ufata ijambo igare urisimbuza ubugabo, uraza guhita wumva ibanga uyu muhanzi Mico The Best yahishe muri iki gitero cya mbere. Muri chorus y'iyi ndirimbo Mico The Best aragira ati: "Urira yobora, sunika yobora, iburyo n'ibumoso uyobore, ry'umunyenga yobora." Umuco wo kuririmba indirimbo zuzuyemo amagambo y'ubusambanyi ukomeje gukura mu bahanzi nyarwanda, kuko uyu siwe wa mbere wikoze, kuko aje akurikira abandi barimo Bruce Melody na Mr Kagame basohoye indirimbo yitwa Ntiza, ndetse na Mr Kagame wasohoye indirimbo Imbunda Yanjye. Mu gitero cya kabiri cy'iyi ndirimbo uyu muhanzi akomeza agira ati: "Mukobwa, umwanya uza kumara utwaye niwo utuma amenya ko ibi bintu bizi." Aha wakwibaza uti: "Se ibyo bintu ni ibiki?" Akabisobanura agira ati: "Ibi nkubwira si ukubeshya, kuba umunyonzi mwiza cyane bisaba uburambe, wowe ngaho ry'umunyenga nunanirwa ndaguheka." Ati: "Njye sinjya nimana umunyenga," ubwo ni kuri rya gare twabonye haruguru. Ati: "Kandi umuntu wampaye iri gare yambujije kugira ubugugu," ubwo bivuze ko iryo gare ritiza abakobwa bakanyonga. Mu gitero cya nyuma cy'iyi ndirimbo ikomeje guteza saga mu banyarwanda, uyu muhanzi aragira ati: "Uratwara ntujya uruha, uranyonga nunanirwa." Ati: "Uragenda unyogereje igare, nyogereza nyogereza igare." Ati: "Kandi mukobwa utansiga, genda gake utansiga." Nyuma yo kumva aya magambo uyu muhanzi yashyize muri iyi ndirimbo, aha dukwiye kwibaza impamvu abahanzi bakomeje gukoresha amagambo arimo ubusambanyi cyane. Ese nuko aribyo biri gucuruza muri iyi minsi? Nuko se ari inganzo zabashiranye? Cyangwa nuko ariyo si tugezemo? Nta gushidikanya, ijambo igare Mico The Best yaririmbye sibyo yashakaga kuvuga nyakuri. Ntibiri bukugore wowe fata ijambo igare urisimbuze ibyo yumvikanishije aririmba, urahita ubona ubusobanuro nyabwo bw'ibyo uyu muhanzi yaririmbye. Kurikira OGTV Show YouTube channel ubashe kubona amakuru y'ibyamamare byo mu Rwanda no hanze yarwo, yaba muri muzika, muri fashion, documentaire zikoze neza ndetse n'andi makuru yose agezweho. Bibutsa gukora subscribe kuri OGTV Show YouTube channel kugira ngo mujye mubasha kubona amakuru yacu tubagezeho kandi ku gihe. Murakoze, mugire umunsi mwiza. Iyi ni OGTV Show.